Reka twongere tubahe ikaze kuri igihe sports yuri mwanya wa igihe sports light mumaze kwimenyera hano kuri igihe sports aho tuganira ku bintu bitandukanye ku mupira w'amaguru ku yindi mikino ariko kuri uyu munsi tujye kuganira by'umwihariko ku mupira w'amaguru ariko twitse no ku ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru y'u Rwanda Amavubi ngewe ndi Jado dukuze ndi kumwe na mugenzi wanjye Tony Tony meze neza cyane Jado uyu munsi se bijyanye n'ibara ry'umukara urabivugaho iki nta gahinda kamavubi nabyo byazamo ariko byahuriranye ariko urabona ko bimeze neza ya tujye kuvuga ku mavubi amavubi nahoze ndi mu nzira ngenda mbona abantu biciraguraho bavuga ati bimeze gute kipe gihugu yacu bahekenya menyo ubona ko abantu barakaye kweri bibaze impamvu kipe gihugu y'u Rwanda kuri kino kimwe ratsindwaga n'igihugu cya Djibouti mu kintu ubanza w'imikino ya gushaka iti cyacana izabera muri kano karere ariko ni umukino wabere kuri stade amahoro ariko technique n'umukino ubwo wabereye hanze u Rwanda rwaseye Djibouti gitegutsindwa igitego kimwe kubusa ni umukino wakurikiranye ariko n'abanyarwanda benshi bakurikiranye nta nubwo tubuze kubabwira ngo byagenze gutyo abantu benshi barawubonye n'utarawubonye ashobora kumunuka hano kuri G-Sports akaba yareba highlight n'umusaruro ukwiye guca intege abanyarwanda kuri njye navuga ngo ni ibintu byababaje abantu benshi bari ku kibuga byababaje abantu benshi abanyarwanda bari mu bice bitandukanye babashije kumenya uko umukino urangiye ko Djibouti itsinze u Rwanda igitego kimwe kubusa muri stade amahoro nubwo wari wigarutseho ko ari Djibouti yakiriye umukino ariko nanone navuga ko ntabwo hari igikuba cyacitse kuko ibyabaye byaratunguranye ntabwo byari byitezwe ariko ntabwo byakaba bica abanyarwanda intege kuko ntabwo Djibouti yasezerera u Rwanda hari umukino wo kwishyura nk'uko wari wigarutseho kuwa kane saa 12 muri stade amahoro nyuka ko ahubwo twakayituganira ngo niki cyabuze tubona cyakabaye gikorwa kugira ngo u Rwanda noneho rwisubize icyubahiro imbere ya Djibouti ngira ngo ngiye kugwa ibitondo dutatu nkorere nka narize mbere y'uno mukino hari ibintu bitatu wenda ubwo mbere yo kutuhita tunareba nyine mu cyo gukurwa ku mukino wa Djibouti ese ntitwaba twarirangagije ibyo bintu bitatu icyambere ntitwaba tutarigiye ku mateka y'amakipe yacu igiye yakiriye imikino yo hanze mu Rwanda hari ikipe ya Lyon Sport byayibayeho umwaka ushize 2023 ubwo yasezerwaga n'ikipe ya Benghazi yakiriye imikino yombi i Kigali nubwo akina kuri stade ya Kigali Nyamirambo hari ikipe ya APR Football Club habuze gato nayo gusezererwa n'ikipe ya Gaadidka yo muri Somalia umukino wa mbere warawunganyije wa kabiri APR utsinda ku bwa burembe nabwo baragiye kwicara ku munota wa nyuma hari ikipe itari ifite amikoro idafite n'ibyo kurya yatiriye abaganga yaraje iteratiranye yaravuga ati amafaranga rwose tubona kuri stade mutubabare muduheho ubona ko hari ikipe itishoboye Djibouti nayo yakiriye imikino yombi mu Rwanda abantu baravuga ati Rwanda ubwo rusa nkaho rwiboneye rwitoraguye indege irimo n'abagenzi icyo ni icyambere se abantu ntibashaka ko barakibagije icya kabiri hari Djibouti izina rya Djibouti abantu bakibona ku Rwanda rwatombye Djibouti ku mbuga nkoranyambaga ku biganiro bo bumvaga bavuga ati ni bitano kubusa ni bine kubusa ariko by'umwihariko iyo uri muri usubiye inyuma Djibouti amateka yayo ukareba umukino wahore igihugu cyitwa Djibouti retseje bundi wenda mu bana bakiniye mu gihugu cya Tanzania ariko umukino uri kuguza ikipe ya Djibouti hano mu Rwanda n'umukino wa rero bavumataje imyaka 15 Djibouti yasezerera u Rwanda irisiga u Rwanda mu matsinda irazamuka u Rwanda rusigara mu matsinda yegera mu kimwe cya kabiri ni 17 Rwanda 17 kandi benshi mu bantu bakinnyi bari gukina mu ngubu hari barimo hari Rubavu mu kino yabereye Rubavu hari abarimo kuri ubu ubwo niyo shusho twaherukaga kuri Djibouti ubwo yaherukaga mu Rwanda nk'igihugu cya Djibouti hakaza n'icya gatatu cyuko nyine Amavubi yacani ntiyaba atakiri ya yandi twari tumenyereye mu myaka yashize ibintu kuri bitatu ndashaka ubihuze n'umukino ubanza mbere yuko tujya ku masomo y'umukino wo kwishyura kuko ni ibintu abantu basa nkaho wenda basa nk'abarengeje ingohe cyangwa se bishobora kuba barirengagije mbere yo gutekereza ko u Rwanda rwatsinda Djibouti byoroshye ibintu uvuzeho nuna bihuza urahita ubona igisubizo biroroshye guhita umuntu abona igisubizo warugarutse ku makipe atatu Lyon Sport APR ndetse ubwo n'amavubi kuba amakipe yose yarakiniye mu rugo akakiriwe imikino yombi yakiniwe mu hano i Kigali ugasanga n'ubundi amakipe aratashye cyangwa se yaratsinzwe cyangwa kubona resita nziza biragoranye navuga ko ashobora kuhazamo ikintu cyo kwirara ku mukino wa mbere navuga ngo ntabwo
biragorana kurangiza umukino wa mbere. Ni nko hose niko byagenze, Lyon Sport yaranganyije, Amavubi yaratsinzwe, APR yaranganyije. N'Amavubi yatsinzwe ko yabuze gato ngo anganye, uziko batsinzwe minota ya nyuma wasanga nayo yashoboraga kunganya. Urumva n'ubundi ntuba wasoje match mu mukuru kuri iyo match ku mukino wa mbere, ndavuga ngo ya mikino ibiri yombi ukaba wavuga ngo mbonye morezi ritana ishobora kumfasha mu mukino wo kwishyura itamvunye cyane ku buryo nahita nkomeza. Aho ngaho ushobora twavuga ko no kudategura neza ikipe mu mutwe ku buryo yakumva ko byose bishoboka, nubwo iri mu rugo ndetse isibarwa nk'iri hanze ishobora bishoboka ko yabyaza umusaruro umusaruro ayo mahirwe kugira ngo ibashe gukomeza. Kuko niba naranibonye iyo mikino yose n'ubundi amakipe mu Rwanda yabaga ari hanze, ndavuga nubwo ari gukina mu rugo ariko ari hanze, ariko urezitsi kabura. Urumva ntabwo mu mutwe ntabwo witeguye neza nk'iyo kipe, ahubwo nanone navuga ngo yakiriye umukino yo iri kumva ko iri mu rugo ngo nawe ubibyaze umusaruro umve ko ahuri nawe uri mu rugo. Icyo kintu nkeka ko abatoza abayobozi bagatangiye kukirebaho ku buryo kitakongera kutugonga igihe cyari cyo ikipe mu Rwanda ishobora guhura nacyo. Icya kabiri wavuze ni umupira wa Djibouti. Nkuko bigarutseho byo abantu benshi tukimara kubona ko u Rwanda rwatomboye Djibouti, abenshi baratekereje cyangwa abenshi twatekereje ko ubu ngubu ni ugutegura Kenya, kuko twumva ko na Kenya uko byagenda kose izarenga Sudani y'Epfo, ariko Sudani y'Epfo yayitsinze ibitego biri kuza mu mukino ubanza ubwo u Rwanda rwatsindwaga na Djibouti. Ni Djibouti abantu njyewe ndibuka ko nkora inkuru titre ya mbere natangije naravuze nti Djibouti yo kubahwa. Kubera iki? Ni Djibouti twigeze gutsinda ibitego 9 ku busa muri CAF 2007. CAF arimo bakarekezi n'abandi bose. Ariko abo bakarekezi twari dufite icyo gihe ntabwo ari bo batandukanye cyane n'ikipe dufite uyu munsi. Ni Djibouti uyu munsi 192 ku isi, ariko nanone Djibouti mu myaka ibiri ishize yasezereye Burundi mu majonjoro yo gushaka ikiya cyane. Ni Djibouti nk'uko rubigarutseho Burundi tuvuge bwari burimo bano bakinyi ba Musange bakina muri Police, ba Kibari bo muri Gasogi, bakinyi bakomeye nura mu nyezamu wa Police nawe Onesime abakinyi barakomeye babonaga ko bakwigaragaza, ariko birangira Djibouti basezeriye ku mikino yombi. Yego, ni Djibouti imaze iminsi ifite championnat, navuga ngo yagegamo bakinyi bakomeye kubera amafaranga bayishoyemo, nayo ubwayo yamaze kubaka ikintu imaze imyaka iri gukora twebwe tutashoboye gukorana n'ubungu bikitugonga cyo gufata abakinnyi b'abanyamahanga bitewe n'igihe bamaze muri championnat. Urumva bo bamaze igihe bashuye amafaranga kera abakinnyi babo barabazana bakabamarana igihe, yamazina atazwi bakafata muri Nigeria bakajya muri za Uganda yamazina nyine atari class ya mbere, ariko niba bamaze imyaka 5 gahita mu bwene gihugu twebwe ntiturabikora kuba twafata abakinnyi tukamara igihe kingana gutyo tukaba twanabashyira mu ikipe y'igihugu. Cyane uhere kuri ya munyagano watsinze igitego cy'umweru, umunyezamu wa Umunyauganda arimo abanyasiyonari ikipe y'igihugu yabo, ubona ko kandi hari ikintu bari kubaka. Ikindi nanone ni Djibouti navuga ngo yagize umwanya wo kwitegura neza uriya mukino cyangwa iyi mikino iyo mbiri kuyihuza n'u Rwanda bitandukanye n'uko Amavubi byagenze. Ni ikipe yatangiye camp ku itariki 2 z'ukwezi kwa 12 bayikorera hamwe mu kigo cya Police, bayikorera hamwe babahamwe kuva icyo gihe kugeza amaginga ngaya ubwo bazaga mu Rwanda. Bitandukanye n'ikipe y'igihugu mu mikino mike ya championnat tujya dukina, ubona rimwe mu cyumweru ejo championnat hagaze kubera ikipe y'igihugu. Amavubi yakoze rukari iminsi 6 mbere yo guhura na Djibouti. Urumva ko imyiteguro cyangwa imitegurire ntabwo yari iri hamwe. Ikindi kandi nanone navuga ko championnat yacu isa n'iyasubiye inyuma. Ikipe y'igihugu dufite muri iyi minsi ni ikipe yari yahamagawe, ubona ko ntabwo itanga icyizere. Ko twabigarutseho bari bayahamagaye ikipe idafite nimero 6, navuga ngo reactive ni Pacifique wo muri Police wari umaze imikino 4 muri championnat abanzamo, kuko n'uwamwicazaga Simeo muri Police navuga ko atari nawo umwanya bakabaye bamukinisha n'undi mu rwego kugira ngo babalance ku bijyanye n'abanyamahanga mu ikipe ya Police. Barutayizamu bari bahamagaye icyo gihe umutoza ahamagara ikipe y'igihugu, barutayizamu seri yahamagaye bari bafite ibitego 3 kuko Iraguha Haj, Taiba na Kabanda Serge nibo bari bafite igitego kimwe muri championnat. Uwo mugoro wa kuwa mbere batangiye camp
kwesigara icyo gihe rifite match uze nibwo yatsinze igitego yabivuze woze ubwo bibitego bine byinjiye muri kampu y'Amavubi ukumva ko ni kipe nanone itaratangaga ikizere mu busatirizi naho ngaho hagati mu kibuga nabwo ngo numwanya wari ki cyangwa se wingenzi washobora kugira byinshi ushobora guhindura mu kipe y'igihugu birangira Amavubi ageze mu kibuga abura solution anatsinzwe umukino ubwo ubwo ukivuga ako kantu sorejeho nako na n'indi factor ese kuba urwanda rwagiye muri cyane 3/16 rukajyamo 20 rukajyamo 18 rukajyamo bihahurirana nuko mu Rwanda icyo gihe mu banyamahanga bari batatu muri buri kipe ubu ngubu bakaba barazamutse mwaka ushize bari batanu ubu ngubu ni umwaka wabanje ari batanu ubundi baba batandatu ubu ngubu ni batandatu bashobora kwiyongeraho abandi batatu nta hantu byenda guhurira no kuba abakinnyi bakina imbere mu gihugu bashobora kuba baramanuye urwego cyangwa batagikina kuko twemo tunabireba ejo bundi amakipe afite nk'abasatirizamu mu Rwanda ne ababanyarwanda ni make cyane ushobora gusanga ari nk'abiri cyangwa atatu muri 16 ahandi akinisha abanyamahanga ntago icyo kintu cyo kuba abanyamahanga baragabanutse cyangwa nako bariyongereye gishobora kwafekta ibijyanye n'umusaruro w'ikipe ya cyane turikuba ku ikipe ya cyane ngewe niba nabyibuka rije nyuma ya match ya Nigeria ndibuka nanditse muri Aje Sport nti mumfashe gushaka nimero 6 uzakinira Amavubi ya cyane kubera iki Sefu ntabwo ari gukina muri Lyon Sport Polisi nimero 6 wayo ntabwo ari umunyarwanda APR nimero 6 wayo ntabwo ari umunyarwanda ubwo nawe ntakina uhari kuvuga ngo ukina ntabwo ari umunyarwanda ukina ntabwo ari umunyarwanda Kiyovu Sport nuko ukajya muri zamukura ukajya hehe ugasanga nyine urabura rya zina ryihuse wavangoriraza kugwita ari gufasha aho ngaho icyo kibazo cyahitaga kitugonga nkuko ari bigarutse n'ujya mu no mu busatirizi uraza gusanga amakipe yose akomeye ntabwo akoresha abakinnyi barutayiza mu banyarwanda uretse ni wenda n'ujya nko muri cyovu nayo yanyuma nayo ariko neka ko itana bihisemo yeze ndivuga ngo niyo ikipe ikomeye kandi ariyo yanyuma mu champion oya iri mu zikomeye wenda forme ariko nayo nkeka ko yiza kuba wenda bira bihano bitara yigonze yari kuba nayo ifite abakinnyi b'abanyamahanga byari gushoboka baba batayiza mu ko ari nawe yari yavugishe nawe yanaguze niyo mpamvu umutoza araza guhamagara Taibo wa Marine agahamagara na Mubaraka wa Marine bombe bakina ikipe ama ubona bakinyi batagakwiye nta kipe nkeka ko nimwe yabakinisha hano mu Rwanda urako ni ikibazo n'icyo cyagiye kigonga kubijyana n'ikipe ya cyane waranabonye umutoza yarabivuze ati ntabwo ndi buhamagare mu gishadi Didier kuko muri polisi bamukinisha umwanya ngiyewe namushakaho yakaba yamuhamagara mu ikipe y'igihugu nka rutahizamu muri polisi baramuhengeka kuba afite anerija bafite ba Pitago Brevol bafite izindi ubushyo nyinshi bashobora gukoresha kuri ku mwanya wa Didier banga kumukinisha ubwo niyo n'umuzo za APR nuko bihagaze ibyo rero byose bumva n'imbogamizi zishobora kuba zarago wenda dushobora kuba twarirengagije zari zinahari wenda ku bamwe mu banyarwanda wenda zashobora gutuma wenda ntago zari gutuma u Rwanda rutsindwa na Djibouti ubwo niyo tugiye kujyaho ariko zari gutuma hari impungenge n'umuntu aseta ibirenge kuva kwemeza ko u Rwanda rushobora kuza gutsinda Djibouti byoroshye nk'uko abantu benshi babitekerezaga gusa nta nubwo ibyo bibazo byose tuvuze biruze guhinduka uyu munsi ko biracyahari ahubwo niki giye gukorwa noneho gituma Djibouti isezerwa kuri wa kane kitakozwe mu mpera z'icyumweru gishize ubwo wenda reka duhere kuri reaction yakozwe na Ferwafa kuko nkeka ko ari cyo kintu cyabakabaye kibi cyambere turebe ahubwo niba kizatanga igisubizo ku bakinnyi bane bongewemo amakuru nabonye nuko ni Ferwafa yahamagaye bakinnyi kugira ngo ihe ubushyu umutoza ntabwo cyari igitekerezo cy'umutoza guhamagara niyo nkuru Sajati wa Etenseri guhamagara Kanamugire Roger wa Lyon Sport guhamagara twizene Imanu Rezime wa Vision no bakaye namaze gutsinda ibitego byinshi kuko aje ndetse nza hat-trick yatsinze bitatu ndetse na Nizeye Imana Mubaraka wa Marine umaze gutsinda ibitego bibiri muri champion abakinnyi hari cyo baraza guhindura kubo twabonye 11 bari babanje mu bushize ku buryo twavuga ngo kanaka ashobora guhita ajyamo bo bya akekeko kabalance nka Roger numukinyi kiri mutoya ubwo naryo twenda tureba ni ikipe wenda umuntu ashobora gukoresha kuko mukinyi kibazo cyabaye kuri rya mukino ni guhengeka abakinnyi uretse no kuva wenda ngo nabakinnyi bata wenda batanahagize ariko nabari bahari ntago bakinishwe ku myanya yabo nkeka ko umutoza yivangiye ariko nkuko runa bikomoje niyo minsi 6 yaramaranye nabishobora kuba yari waye mikeya ujyanije nuko ari umutoza ukunda umundi kumara n'abakinnyi giye kinini tunabivuze ni kintu kuri we aravuga ngo match ya mbere nkina iyo nkibona abakinnyi iyo resitirangura
kandi koko buri gihe ariko wa mugana kenshi urabibona nuhera mukwa nuhera mu akiza yanganyije na Zimbabwe ku busa match ya kabiri tatsinda Afrika y'Epfo biri ku busa bajya muri Madagascar anganya match ya mbere busa ku busa ya kabiri mu kiryo gice tatsinda bibiri ku busa mu kwa gatandatu atsindwa ajya muri Benin atsindwa na Benin muri Cote d'Ivoire kimwe ku busa ahita ajya muri Lesotho muri Afrika y'Epfo atsinda Lesotho kimwe ku busa ubushize aragenda anganya na Libya akurikizaho kunganya na Nigeria aho ngaho wenda urumva yari Nigeria ikomeye match ziheruka ajya muri Cote d'Ivoire atsindwa na Benin bitatu ku busa arazayitsinda hano ibitego bibiri kuri kimwe ariko wa mugana uko uramutse urigerageje ukureba iyo ngicyo wasanga match ya mbere wa mugana yagifata abakinyi bimugora kuko no mutozo wakwifuza kubona abakinyi giye kirekire bikongeraho ko ino kipe isa nkaho yari nshasha kuri we abantu babyumve no one we nango nabakinyi benshi bende hamagaraga ariko yari nshasha kuko asanzwe akoresha abakinyi benshi bo hanzwe imikino yose yakije ni imikino yiganje ishingiye na kwibakiye kubikwa ikipe kuko rutirigongo urebye no munyezamu kina hanze mu defanseri nimero 6 kina hanze barutezamu nabo hanze nimero 8 abanyarwanda ni nkabiri bagenda cyangwa bangaye biyenjetamo ariko benshi nabakina hanze abakina mu Rwanda wanavugaga ni bakeya bivuze ko yari ikipe nshasha none yamugoye kuri Djibouti aribyo byo byamutewe no gucanganya kibuga kuyanganye kuvanga abakinyi imyanya yego aho ngaho niho twatekereza gusa wenda nkuko arubivuze aramutse ashyizemo nka Roger takavuga gufata umwanya rubondeka kegera imbere ubwo ruboneka gafata umwanya ari wafashwe na Arsene nkika kubona yakabaye ntindura utayizamu oze biminota 90 yakinnye nabonye ntacyo yari imajije buryo yabivuze yamaze n'igihe atakina nta gakiri wabo ndi twokera uko yabivuze wo muri cyane agikina muri za police ntabwo yagakwiye kuba gikina n'abantu benshi wese no kuba yaranakinnye no guhamagarwa baratunguye uko sinzi nyine biragoye kumva ko wamuhamagara ahubwo ndi mukinnyi nabonye natekerezaga mu bigeze guhamagarwa kera witwa Kawunga mu ikipe yarutsire mu mukinnyi bameze neza sinzi niba mu kibuga gatatu atanga option ariko wenda ko afite imyaka myinshi ashobora kuba yarasigaye uretse ko gukina abakinnyi bo mu ntara mwana usanga kwatekerezaho naho ntabwo bajye batekerezweho cyane kuko hari nk'abantu ngi n'ama Patrick muri Musanze abantu bayo Valeri abo bakawunga bagikamba umeze neza muri hari abakinnyi benshi bashoboka guhamagarwa ariko kubera ko akenshi usanga ari umuntara ariko si ni kestyo y'umuntu hari ibintu bibiri ngiye mbona aba batoza bungirije buri gihe ikikwereka ko bishoboka ko mu ntara dushobora kubakora abakinnyi ndatanga urugero igihe Sostene yari mu ikipe y'igihugu uziko abakinnyi bamusanze bazaga nka babiri ntihaburagamo babiri byibura bamusanze ni naho none umunyezamu Gaadidka mutoza yamuboneye bwa mbere kuko mu Gaadidka nta muntu wari umuzi nibwo yaje Eve kuva yaza mu Mavubi ntago abamarine babiri bagiye baburamo ni ukuvuga ngo biragaragara ko abakinnyi bo mu ntara bashobora kubaboneka no mu gihe cyanoza uribuka ruremesha yongirije atoza Gicumbi nibwo twabonye Antoine Dominique nanoza tugina ngo namuvandimwe Jamal nukuvuga ngo nta uyu mutoza wongirije kenshi bafite abantu bafite amakipe bazana abakinnyi babo nka babiri bivuze ko abakinnyi mu ntara barahari ahubwo ntabwo bagira umwanya wo kubakurikirana niba umutoza buri gihe wongirije atajya aburamo abakinnyi babiri be nubwo aba yababonye kuko babazi baramutse n'undi bakurikirana n'abandi makipe ntihajya habura mu umwe kandi iyo baje batureka ko ari byo bashoboye icyo bashoboye igihe baraza nta rwo baza bavuga ngo bari inyuma reka da baraza bakagira ikintu bagaragaza ariko impa ntago yabe coincidence buri gihe ngo niba ari umutoza wongereje ava muri Marine ngo abonetse aba Marine niba beza icyo gihe niba avuye muri Musanze ngo muri Musanze niba beza niba avuye muri Gicumbi ngo Gicumbi niba beza hagomba iko biri kose no kuvuga ko ari abakinyi abasanzwe azi icyo nacyo ricyo kurebaho hanyuma rero ariko ubwo ntago ari buzi uyu munsi tufite abahari umutoza bahagarike gute kuko urumva ubushize byo gihe byaravuzwe cyane ko umutoza yahagaritse abakinnyi nabi bigatuma nivanga biri mu byatumye ndo musaruro nabura n'izindi factory twavuze bahagarike gute abahari none ubu ngo ngereka mukubite 11 mbona bamufasha urasubizamo ari amwana mwizama harundo hari se bagezamo ibenje harundo hari abari patience arabarusha nasubizamo niyongera patience nubwo ni gitego bamutsinze ubona ko yagize mu ruhare ariko nubundi Yunus nawo buryo yarakuye mu mpira nabyo byabyo byarize ko abonye crema yawugezeho uriya mu kinyo ya Djibouti yamaze gusa naho yawumutanze ku buryo byari byoroshye ko ahita abahindukirana gatera
nasubizamo niyongera patience nubundi mu Gardien Mborenga yego wabonaga nawe byanze ariko byari ariko ya Mborenga numukinyi w'ikipe A ntago ntago amutekereza abanza bano mu ikipe A ejo bundi byari byanze ni warabonye cyo kwanga ariko nubundi yagaruka niyo mugaba akagaruka ubwo nubundi Yunusu na Crema na Crema bagakina mu hagati mu Bugarizi ahubwo ku nkakora impinduka ya mbere nkashyiramo kana mugire roje numero 6 numero 8 nkashyiraho ruboneka noneho ubwo Kevin akaguma imbere yawo yabo ngabo babiri imbere yabo noneho mu mpande natekereza kureba ngo muzunga ramiki Ramazani ya miki Ramazani numukinyi nkuko twabibonye muri apera kenshi bakunze kumukinisha mu hagati yego ariko mbere yuko aza akiri muri za etensera cyaga ku mpande cyaga ku mpande ariyo abantu bamushinje bavuga ko ngo adafite no umutekinisiye ndabwo nk'umuntu mutoza nuzo watangira kumukinisha hagati foje no umutekinisiye ariko ngo ntaga afite speed kandi umukinyi wo ku mpande afite speed ni nariruka nyina cenga yihuta we azi umupira fasha arawukina nyine kuko numva n'umutekinika nimero 10 ariko ntaga afite speed nicyo cyatumaga mukisha ariko na muzungu yifite ntacyo yayikojeje yakoze cross zingahe ntazo wabona ko gitego yarasaye ku muri meta ya mbere hari gitego yahushije abantu benshi bari banahagurutse ariko wabonaga ko byaranze nyine muvuma nk'iriya yari nziza nanone kutabasha kwibyaza umusaruro bikwereka uburyo umukinyi atari hari ibya kibura mu bijyanye na finishing ubwo nta kibazo niba unenze wenda speed ya Ramazani ntacyo amahirwe muzungu ya kabiri ariko nanone atarenze minota 45 mu gihe nabona ntacyo ari kuma gahita avamo ubwo urundi ruhande rwo nta gihindutse ni Mugisha Gilbert warukina kuko nubundi gutangira ku ntebe basimbura nuko byatugaga nuko yari yakozwe kuwa kane match ari ku cyumweru n'umukana byarumvikanye kugira rutayizamu nanone nkahindura nkazana unezi binkareba niba kuko hari motivation bitego bitatu iruka kubona muri championat hari cyo byabyara kuri obusiyo ya rutayizamu nge nk'umutoza ufite amahirwe atanu yo gusimbuza naba niteguye gukoraho shanjume ebyiri mu gihe byangoma no kuvuga mu gihe minota 45 kuri match nk'iyi ngiyi yo kuri Djibouti ndi mfite igitutu minota 45 rutayizamu nashyizemo mbona atarampa igitego cyangwa se atarakora ubushyo zishobora kukuma igitego nk'ukozi yabikoze koze minota 90 nta shoti na rimwe yateye mu izamu nahita mukuramo ako kanya byanashoboka n'undi nshyizemo nagira ku minota 75 cyangwa 80 mbona nta kintu nitaye ngo rutayizamu yatsinda igihe cyari cyo cyose ukamugira ngashyiramo inde ubushyo kuko kugeza kuri ubu ngubu yaba Ferwafa n'ikipe y'igihugu cyangwa se abatoza navuga ko gutsindwa na Djibouti. Djibouti yarahindutse Petro reka tubyemere. Ariko ni igitutu gikomeye none kugira ngo gusezerere muri gukinira Kigali. Kuko byaruta match yarabereye muri Djibouti twavuga twenda birashoboka ni kibuga ni kirere ni igiki ni igiki. Kondisiyo zose ni mu mahoro baramenyiye. Ariko ibaza kugira ngo uyu munsi ntituzajya tujya kwandika tuvuge ngo ikipe ya mbere yo hanze yatsindiye muri stade amahoro ni Djibouti. Itsinda u Rwanda. Ariko za Nigeria zarahanyuze azamu za piramide zaranyuze n'andi makipe atandukanye. Icyo ni ikibazo byaba ari ikibazo ubwo ngubwo ikiza no kubwo kweza ubwo ngubwo cyabo Djibouti nka yatsindiye hanze ubwo yo n'amasomo yo ku mukino ubanza n'ibyo gukosorwa ku mukino wo kwishyura reka dusoreze kuri kano kantu noneho kumutoza niba no mukino nabwo hatangiye deba to kubatise umutoza ntashoboye abantu benshi bati n'umutoza ntashoboye ndetse abantu benshi bakavuga ati amasezerano ye narangira muri kwezi kwa 11 ahita agenda kubera uno mukino cyane cyane wa Djibouti kuko kenshi nibo bahereyeho ku bwawe assessment ufite y'umutoza ni yihe nyine kugeza uyu munsi tuzi bizaba ku wa kane tutite kwezi ubu ngubu uramutse uvuga uti ku rugero rwa kangahe ku ijana namusohora ku kangahe ku ijana namugumana umutoza ikipe y'igihugu ku rugero rwa 70% nge namugomana kubera iki nge mbona ko ari byashoboye amaze kugaragaza ko yadufasha ntabwo nzi wenda niba mu musaruro twabonye ukabonye mu ikipe y'igihugu nkuru ari uko asuni ko wenda abakinyi bavuga ngo byibuze none kuko birashoboka ko habari mu kuboko k'umutoza ariko nanone uyu munsi navuga ko dufite abakinyi aho bari barakina
mu bakina hanze aho bari barakina ntabwo ari abakinnyi bari mu makipe byo kugwiza umurongo baba bari ku mabenshi cyangwa icyaho bari bose barakina bikaba ari byo bishobora kuba binaduha umusaruro ariko n'umutozo ubona ko nubwo iyo akipe yaba aho iri kina nyina arayihuza nka ekipe kuko nabo bahanganye iyo urebye n'andi makipe bahanganye bo bafite abakina neza aheza kurusha abakina heza beza kurusha bacu navuga ko kubihuza nabyo n'ubuhanga agomberwa icyubahiro gutsindwa na Djibouti ntanavuga ko bitevari umusaruro wose yarivangiye ntabwo ari we wa mbere wivangiye kare tuganira bavuze ati nabagwadiyo rabarivangiye baburi bikombe bagira gute bibaho bibaho kimwe nuko umugani ni kipe cyo atoje bwa mbere akiri yashobora kuba ari kwiga amakosa byo yagize uruhare kwijana mu gutsindwa ku kipe y'igihugu kuri Djibouti ku mukino ubanza uruhare rwe ushaka ko navuga 80% cyangwa ukavuga n'ijana ku ijana wana yumuha kuko ni watoje umukino ariko ku kijyanye n'amasezerano byo mbona ari umutoza bakwicara bakaganiriza ejo bundi harabona numvise bavuga ko amasezerano azarangirana n'uko kwezi ntabwo ari byo nabajije muri Ferwafa babambwira ko amasezerano afite arangirana n'uyu mwaka kuko urumva n'ubundi nawe ugiye kudengosia kontra y'umutoza agomba kureba ngo international kalenda irangira ryari kuko ubundi umutoza atoza navuga ngo ni umwaka usanzwe kuko imikino ya mbere y'amakipe y'igihugu imamo kwa gatatu yanyumika mu kwa 11 uretse ko nk'ubu ngubu ikwalifaya nyuma y'icaniza mu kwa 12 ariko urumva ntabwo Ferwafa ari kujya kunegosia kontere irangira ku itariki 31 z'ukwa 10 z'ukwa 10 kandi hari imikino mu kwa 11 kandi hari imikino mu kwa 11 ngako ngako abantu bitanije we nabitewe nuko n'igiye yaziye bakavuga ariko nuko abantu bitanya kwera igiye yaziye bakaba ati buri bagabara amezi 12 bakabara amezi 12 ntabwo byashoboka mbona ari umutoza twagumana da ubwo ngiye nangire kanongire ngo nda dusoza kantu kamwe ngiye numva twamugumana ikintu huko bakwa ari kumuganiriza kubijyanye byo bibiri uburyo avuga muri media communication arrogance ya arrogance ikagabanuka ko nicyo kintu cyonyine ejo twanditse ko yagiranye ibiganiro na president wa Ferwafa ndetse n'umunyamabanga camarade buryo gufata igihugu ukavuga ngo igihugu si Brazil cyatsinzwe na Djibouti okay bishobora kwitwa ngo ni ibintu bisanzwe ariko tujye rezita yari ikibazo nari amagambo yandi yari ikibazo nabwo nubwo ari ubwa mbere bivuzwe burya ubona ko uburyo avugamo hari uburyo bigomba kugira hari uburyo bigomba kwimuganiriza ko nabyo ni ibintu byoroshye kuko n'utuntu two guhindura kuko nabari abakinnyi nambe bari batahamagawe urabizi mu mikino iheruka ya kane kalifikasiyo za kane yaba Rafael York yaba Asahab ko nagiye avuga amagambo si byiza kuvuga ku bakinnyi ntabwo ari byiza kuvuga uti abakinnyi batubonye bashubaga no kuvuga ngo ariko uyu munsi nibwo ugiye kunegosia uyu musore wavuye wahoze muri Man U no wa Emirane ashuba kugira ati si ikipe ubundi kinamonde urwanda kuko we ntabwo ari interesse cyane gukinira urwanda ahubwo twegeye akaba yabona ya contacta nka Sahabo kuko ari we uri hafi ashobora kugukontacta Sahabo akavuga ati ndabona muyu umukinnyi yakina mu kicoro cy'ambere mu Bubiligi kamubanze condition za hariya zimeze gute azamubwira iki kandi nawe muri kumwereka ko nta utwo tuntu two nitwo ngiye nkeka twonyine nange nemera ko iyo kuri kigire by'umusaruro w'abatoza twagiye tugira mu myaka nk'icumi ishize ukareba kugeza ubu ngo imibare ndamuvugira kandi buryo imibare ivuga ntabwo umutoza umureka ngira ngo ibintu byize kutuba kugiye cya Constantine nabwo atandukana n'u Rwanda bavuga ati na tuzabona undi nta kibazo uziga byibuka shwana n'u Rwanda bapfuye utuntu turi aho ngaho tw'amafuti nabwo bavuga ngo ariyemera ngo meze gute birangira agiye Constantine ariko kuva icyo gihe twe twarabuze undi w'umusimbura ubu ni 2014-15 gutyo kuva icyo gihe ntabwo yakabonetse umusimbura wa Constantine cyangwa undi wagerageza gutera ikirenge muke gutsinda match nk'ebyiri zikurikiranya byari byaranze ku Mavubi nibwo ngubu rero iyo umuntu afite udefo afite n'amaka ko nta muntu ugira ibintu byiza gusa uramuganiriza tubi na bintu bireke aramutse akosoye ururimi rwe ibindi byo mu kibuga byibura ubona ko ari ibintu byiza ubwo ngubwo hasigaye rero Amavubi twizere ko asezerera Djibouti ku kigero cya kangahe abantu benshi barihebye ariko wenda ngewe nk'umuntu wizera ko bishoboka nk'umuntu wizera ko umutoza yize bigeneye ku makosa yakoze ngiye mushinja ntabwo namukuraho kuko bitarageze neza mu mukino ubanza kandi niwe navuga ngo wafashe ibyemezo navuga ko ku gihe cya 70% tuzatana ntabwo u Rwanda rwagasezerero ruri mu rugo
Ya, ubwo bitago binye ko usatu byitege ku mahoro kuri uyu wa kane, uri wa kane. Ya mahirwe na bibiri bizajya kuko ngiye nange ndi mu bantu navuga ngo bihebye ariko gutsinda birashoboka. Ariko sinzi nibyo bine byagira kuko ariga ntaba tutazamo tufite nkuko twabivuze. Na n'abakinaga tubabitsinda. Bigeze kuba kugiye cya Mauritius nabwo Rwanda rutsinda igitego kimwe muri Mauritius mu kino kwishyura banza byarabenga bitanu. Bitanu ku buso. Ubugoro nabwo amateka zongera isubiramo kuri wa kane. Amakunzi y'Amavubi bazaye bahari ku bwinshi turi gushyigikira ikipe y'igihugu y'Amavubi kuko niyo abanyarwanda ko byagenda kose ntaho twayishyira. Nubwo igihumbi bagitegure na buri tike make ni igihumbi, hari ibihumbi icumi, hari ibihumbi mirongo itanu, ibihumbi ijana na miliyoni muri. Kizanabonye ari nimugoroba ubwo ni amasaha meza. Kakaruruka muri stade muri ari ku mugoroba biryoshye kurushaho tuzahurire ku mahoro. Mwakoze rero abakunzi ba Igihe Sports bashobora gukomeza gukurikirana yaba Spotlight ndetse n'ibindi biganiro tujya dushyira kuri Igihe ku biganiro tujyana n'abantu batandukanye ku makuru ku byagiye bibera ku bibuga bitandukanye byose tuba tubiba hano kuri Igihe Sports. Ariko tunabaha na byinshi ku rubuga rwa www.igihe.com haba hari amakuru ya buri kimwe uretse n'imikino wanasanga n'amakuru yo mu bindi byiciro. Mwakoze rero nari dukuze nari ndi kumwe na Tony Chimira tuzasubire ubutaha.